Kazemo Nitonze Twongeye tubasuhuza inshuti bakunzi ba Iris Rwanda aho muri hirya no hino mu gihugu amahoro y'Imana nabane namwe narababwiye ngo ibyiza nibyo tubategurira ku manwa na nijoro ijoro n'amanwa umunsi wose ntitujya turya 28 kuri 28 ubu ngubu ni mu rukira rwa mu gitondo ahagana saa moya nibwo tugiye guhaguruka Musanze twerekeje hehe sasa ndi kumwe n'umuntu hano n'umusitari n'umusani mumaze iminsi mumubona abahereza imiziki abahereza hip hop abahereza rap abahereza kinya trap ariko uyu munsi wa none hagiye gushya none reka musaye mwegere gatoya mumeze muti ibintu ni neza bro uraho urakomeye yego uraho w'umurwa yego w'abanyarwanda cyane Kigali sasa rero ujyanywe n'ibiki udugiye guhaguruka Musanze twerekeje Kigali ujyanywe n'ibiki ngiye gusora indirimbo yawe ya mbere indirimbo yego urayikorera hehe sasa ndayikorera muri the main yego urikokoye tu uragurutse Musanze ugiye i Kigali muri the main urumva umeze ute sasa urumva ute urumva umeze ute how do you feel ndumva ameze neza cyane ntagute ndumva nishimye cyane waraye usinziriye ntago wabona ibitotsi repetition zibazanyishe kabisa ikimwe cyose kimaze muri repetition cyane bakwita amazina yanjye ni ngombwa kuyavuga tubwira amazina ntari Wizimeka banyita Wizimeka ivuye kwa kundi bivuga mu kantu gatoya ituzamuka n'izina Jenejo none gazaza unega minsi ngabye n'ibizi mvuga nabi necyo duri nyuma n'ibyo hangana n'umusorobo so boy from nowhere Wizimeka na owned yes Wizimeka tugiye kwerekeza i Kigali muri the main aho ugiye gukora indirimbo yawe ya mbere urumwe mu bana bahagaze neza bafite talent bafite icyerekezo uri kugenda mu modoka yenze by the way nabikaze raniyo gutangirira hoto alright Wizimeka bisobanura iki ubwo muzagenda mumenye ko muzagenda munkurikirana nyine ku mative atandukanye nuko twika izina rizakomera uraribona man ubu ribona none si Wizimeka nyine wana nirutwitsuje yo my people ubu turahagurutse turagiye urugendo rwose turarubakurikiranira kuva Musanze kugera i Kigali kandi kuzava i Kigali tugaruka Musanze show yacu ni live nta handi indirimbo kugeza isohotse uyu n'umwana wa Iris Rwanda uyu n'umwana tugomba gushyigikira kuva ku ntangiriro kuzageza ubuzima bw'atagihumeka kuko muzika ye yayigize intego n'intero murabibona inshuti bakunzi ba Iris Rwanda TV ubu ngubu nta handi twerekeye aha mutubona duhagaze mu musozi wa Buranga neza utangiye kwazamuka nta handi wawerekeza werekeje Buranga werekeje Kigali
twerekeje Kigali. Yeah. Yes, ni urugendo rw'ibirometero bisaga hafi 80 na ngahe niba atari ijana n'ibindi, tukaba twerekeje i Kigali. Nta kindi kitujyanye, tugiye muri studio aho Wizmaker, umusore ukiri mutoya ku myaka 10 n'umwe gusa, ku myaka 11 gusa, yerekeje muri Domain kwa Bajama, akaba agiye gusora ikigoma cyo mu njyana ya hip hop. Yes, ni mu mwanya mutoya, n'urugendo tugiye twatangiye mu gitondo ahagana saa 11 saa 12 saa 2 tuzenguruka umujyi wa Musanze twitegura kugira ngo twerekeze mu mujyi wa Kigali. Murabibona numwe mu bantu turi kumwe nabo kandi bafite nakubengura kugenda mu modoka ihenze, wambaye neza, witeze iki kuri uyu munsi? Jamvuze ya nyuma ntago ndimvishe. Witeze iki kuri uyu munsi? Niteze gutwika. Gutwikira hehe bande? Gutwika nyine keji yose. Nijye ujwe sasa muri rusange. Yego. N'umwana muto ufite impano yo kuririmba akarapa mu buryo budasanzwe. Ese nk'indirimbo yawe ya mbere ugiye gusora, twizeye ko izabiri kumwe na video, ni audio tugiye gukora ni video? Tuzabikorera rimwe. Ariko uyu munsi tugiye kwa dukoze audio. Okay, ni audio tugiye gukorera kwa Bajama muri Domain. Nkambizeza yuko mu minsi mikeya bitazarambirana kugira ngo mubashe kubona iyi ndirimbo y'uyu mwana muto ya Wizmaker uri gufashwa na Iris Rwanda Limited, itimu yose tukaba tumuri inyuma. Rero Wizi, umaze iminsi repeta, repetition zari zimeze gute? Zari zimeze neza. Iyo repeti ibintu byiza birakorohera cyane. Iyo repeti ibintu byiza birakorohera cyane. Na iyo repeti ibintu bibi? Ese warepeta ibintu bibi ubwo ukazajya studio ra? Wari wararepesa ibintu bibi? Wapi? Wigeze repeta ibintu bibi mu bwana bwawe? Wapi? Sasa Ishkevin abi Kigali cyangwa abahehe? Ishkevin? Adana, ariko ni mu mujyi wa Kigali to. Okay, nsuriza Ishkevin muri ya rap ye ukunda. Gamakosi nakoze yenoje kugabanya love na losses amreses naguze watoto mbakaraga kopierope kukushe na bote no phone resonane kori usengo kiri gute twabokinze Friday 4 PM na wote cash ref na feelings nik chap na kidi dore batwambare na CDs. Wizi nuga kanga ugeze mu mujyi wa Kigali? Ni kenshi to. Wagiye ujyanwa n'ize gahunda muzika cyangwa n'izindi gahunda? Agenda gato ngiye gusura abavandimwe. Ngiye gusura abavandimwe. Uyu munsi none urumva umeze ute none ko wawerekeje mu mujyi wa Kigali? Intego nyamukuru ari muzika. Ngiye ndumva meze fresh. Ni fresh to. Urumva ugiye kwatwika? Cyane. Niyo mpamvu wishimye. Yes, baze kukumfatira kuva ku rukweto mu mwanya muto kugeza hejuru cyane, ariko mbizeze yuko tukinjira mu mujyi wa Kigali turacyari mu karere ka Musanze, ariko nagira mbereke ko tugeze ku musozi witwa Buranga. Turaza kugenda tubereka urugendo ko rumeze, twinjiye mu mujyi wa Kigali, twinjiye muri studio kuzavamo kugeza mubonye produit hanze. Ciao ciao.